ndonye ndabashuhuje rero uyu munsi noneho nje tugiye gukora ibyo bita creme pâtissière cyangwa se ibyo bita pudding mu cyongereza turi buze kuza gukenera amajya abiri ndakenera amata mfite ahangaha ni mililitiro 500 ndakenera isukari na 100 ndakenera ifarini 50 ariko ushatse wanakoresha bimwe bita mayizena Maizena niyo ikunda kuba nziza cyane kurusha ifarini ariko byose birakora. Ndaza gukenera na vanilla sugar nayo mfite na 10 nayo aha ushatse ubifite vanilla nyayo ibimeze gutya nibyo byiza. Ariko ubu ndakoresha vanilla isukari ya vanilla. Iyo ndahitana nayifata nyivange n'isukari yindi sanswe. Ikindi mita nkora ya mata ndayafata mite nyatogosa. Nateguye hano isafuriya ngayo aha ubwo iyo ndahita nyatogosa kabisa uba ari kumuriro ya ubwo ikiri bukurikireho ni iki ndafata amagi aya majya abiri nyashyiremo hano ya mbere ryagezemo ya shyireho ni rya kabiri Nindangiza ndashyira mu tuzi duke cyane nka gutyo ko kugira gusa ngo bise naho tu ya binyorohera kuvanga no mu hagata ariko nari nibagiwe ya sukari nayo ndayishyira mu mata nayo ndayitekana na mata isukari na vanilla nabishyizemo ndayitekana na mata noneho aha ikiri bukurikireho turategereza kugeza igihe amata ari buhire namara gushya turahita dushyiramo iyi farini turayishyiramo hano nayo tuyikubita ariko turaba turetse kubikora nona turabikora amata amaze gushya turasubira ubu rero ya mata yacu asa ari kubira ubwo ni umwanya wo gushyiramo ya farini turayivanga na ya majina twatuzi duke twashyizemo ubanze ubivange neza kabisa yivange neza pe nubwo rimwe na rimwe bigorana nuko muri kubibona hano aha noneho ubibona ko murabona ko byavangitse ubundi ubishoboye waba ufite undi muntu uri bugufashe kuzana aya mata ari kubira kuko birabujijwe gufata amagi ukayashyira mu bibira aho gufata ikibira akaba ari cyo ushyira muri ibi bikonje nabwo ugashyiramo amagi nk'uko nguko ndi kubikora hano ubunzanye ya mata ubikora usa n'uva gutyo ugahita ubishyiramo byose nabyo yose ugakomeza ugakubita nta guhagarika kabisa warangiza ibi ugahita wongera ukabisubiza muri ya safuriya gutyo uhita usubiza ku muriro ariko noneho umuriro mukeya usubiza ku muriro ya usubiza ku muriro apana mwinshi ugashyira rwose mo hagati ukagumya ukavanga kugeza igihe bisa naho bitangiye gutogota bigomba gufata kabisa kuko utagumye kuvanga biza kuza gufata cyangwa se yamajya agatangira gucika ya huko mubibona uko biri gutogota sasa biravuga ngo creme pâtissière yacu irarangiye cyangwa se pudding yacu vuba uhita uyikuraho ugahita uyisukaho wayiteguriye uko ya nika birarangiye neza ubu rero igikurikira ni ukuyireka ikabanza igasa nihora kuko nihora iri buze kuza gusa nta ikomera mu bihe biri imbere nzanye na mbere kaho bayikoresha kuko irakenerwa ahantu hose mu bintu bijyanye na pâtisserie iri mu bintu bikenerwa cyane ya ikintu cy'ingenzi kindi rero ubu kugira ngo itaza kuza kugagara uhita ushyiraho iyo bita plastic wrap ya ntabwo ari ngombwa kufunga neza ariko uyikozaho kabisa uyikozaho rwose gutyo ntufunga ahantu hose uko
ukayireka ukayirekera hanze apana kuyishyira muri firigo ikabanza igakonja ikahora rwose igahora noneho akaba ari gushobora kuyikoresha rero ariko iyi ngiyi uri n'umuntu w'umubyeyi mu rugo ufite nk'abana ariko simbigisha guha abana ibintu biryohereye gusa ishobora kuba akantu keza kameze nka deseri cyangwa se muri cyagiye nyuma yo kurya umwana kugafata akazajya karya cyangwa se ugafata imbuto ugakata ukavanga ukabiryana ya nibyo bita pudding. Okay, ubwo rero nagira ngo mbere ku buryo bakora pudding gusa naho ubutaha ndi kubereka naho zigenda zikoreshwa mugira ibihe byiza.